Ngaho rero ndanakubwiye. Fe, utanambwira, utanambwira. Ndanakubwiye. Ibintu byose reka, ni wowe uba wabikoze, ni wowe uba wabikoze. Umwana wanjye yabaye gutya atari ku mpamvu zawe. Winterera umwana umugeri. None yavaho ngatambuka. Si ibintu byose, si wowe wabikoze gutya. Wowe nakubwira ngo byabyara. Uri gutambuka, ubundi turi kumuzenguruka kubera iki? Ngakubwira ntibyara abazima. Byara abazima, njye nitera inda. Ubundi si nawe suri impamvu bamwe baba bari. Njye ariko ntabwo njya, ariko winkubita, njye ntabwo njya nitera inda, ni wowe utera inda. Ariko jya urandekera abana. Gira abana rero, abantu ba niko uracari mu bwenge sha. Mwarangiza gutya mugatuma mba nk'umusazi. Mwiriwe neza, papa. Eh, komera. Dore ya ndaya nayirindiye. Sibwo muzahora muradutesha umutwe. Bose bapfiriye rimwe, babaye ibipfapfa. Yewe, iyi nayo ni indaya, ubundi yabura kurikiza nyina nyina. Ubwo burangiye narashatse umugabo azajya aba yifashe gutya, anotereza abana, niwe utuma abana banjye baba gutya. Ubundi ntabwo mwahora buri munsi, buri munsi muri gutonga, ntabwo umuntu azabe muzima. Umuntu azataha ameze nabi, arashonje, ntimwanahashye ngo muteke turye, ntimwarangiza mujye muravuga ngo indaya. Umuntu yabazwa kuba indaya gute kandi mwaze guhaha? Ntaba ntariye ngajya ku ishuri mfite Eh, ubwo washatse amafaranga ngo. None se wowe niba utariye nibyo bituma ujya gusambana kubera ko utariye? Ntabwo hari no kuyisambana. Mutayiguriye ko muba mutanguriye imyenda, njye nayikura. Ubu ngaho uri kuvuga iki? Nta kiritagura rero ngo muzenguruke ngo Uyu nguyu erega niwe mutwe w'urugo, niwe ugomba kumenya ibyanyu. Njye ndi mutima w'urugo. Wowe uri ikibuno cy'urugo nta. Njye ndarambiwe, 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 nzashaka ahantu nigira, bino sinabihoramo. Rwose urashoboye kubyara abana bazima. Reba ukuntu mwamubwiza. Komera cyane, komera. Komera munyabuzima, komera cyane. Ubona ko wapfa bizagenda. Do. Ubwari mwembi muracyashwana nka mbere. Uwo nyina. Nyina zo ntabwo uri umubyeyi. Erega inshingano z'urugo ntabwo ari iz'umubyeyi gusa, mwese mufite inshingano zo kurera abana banyu uko mwarababyaranye. Bo ahora aramukubita, none yapfuye mu mutwe, byararangiye. Nyine ikibazo ni mwebwe mba iyi myumvire yanyu ntabwo tukikeneye rwose mw'iki kinyejana. Ata ntabwo ngiye njya mbakubita. Buriya uziko abana b'abanyamwe mwabishe mu mutwe, ibyo murabizi, buriya murabizi neza. Guteze. Umwana ava ku ishuri, nta kumwakira ngo mumaze ngo yize iki, ahubwo ataha mumukubita, reba ukuntu mwamugize ikimara yari muzima. Ibi bintu ntabwo Uyu byemewe. ni muzima, uyu ni muzima, ntigeze mukubita mu mutwe. Iyo mishwanire yanyu dukubitaga mu mutwe n'uyu. Ntabwo tuyishaka, nawe ntabwo byemewe. Uyu ni we dukubitaga mu mutwe gusa. Nawe ntabwo byemewe. Usibye no kudukubita cyangwa gukora ibintu byose, iyo bari gutongana biratubangamira. Mwese basaba bari bararekeraho. Muracyafite imyumvire nk'iya kera. Ahoraga ari kunkubita buri munsi, ari kumva Rwose uracyafite ikibazo, ntabwo ubona ikinyejana tugezemo. Nyina rero nawe akagira ati: "Urumva," ati, "rero ibintu byakomeye, genda ubwo hano habuze amarira, genda ugikubite mu mutwe." Ubwo rero nanjye ngahuragura, ariko nkubite nawe urebe. Ujya si ibyo bintu biremewe, ubwo nta soni ufite. Ubu ngubu dufite inshingano yo kwita ku bantu bose bafite ubuzima bwo mu mutwe no kurwanya ihohoterwa. Buriya wasanga mwe mufite imyumvire y'uko ihohoterwa ari ku gitsina gusa. Oya, ntabwo ari Reka da, none naba ntasambanyije nuko ngavuga ngo mbyina. Ntabwo iyo niyo myumvire iri hasi cyane. Ariko dore noneho, ariko data, muri aho? Komera cyane. Komera cyane, muri aho, muri aho, muri aho. None se abana ko mwabikeje gutya, habaye? Abana. Aba ngaba. Uyu niwe mwana uyu. Nawe uyu. Uyu we. Ariko muze niwe wamugize gutya. Uyu niwe dukinira. Umwana mwamukuye mu ishuri hakiri kare, amutuma bishirara, none dore ibibabwiye. Uyu si umucurira agahinda dore nyina namucazaga ku mutwe ngenda. Mwareba uyu munyeshuri, reba yambaye na nifomu, avuye kwiga, aho kugira ngo mwakirize ibiryo. Reba ibi bihano mumaye, ubwo se yacumuye? Ajya nawe. Uzi n'ikindi, tumaze kubarambirwa mu mudugudu, sibyo? Uyu muyobozi. Igihe mwahereye ni kera mwica abo bana mu mutwe, ibyo urabizi neza. Ubu muri leta twahawe kubona yuko umuturage wese uzajya ubangamira umwana ndetse n'undi n'ikindi kiremwa cyose gifite ubuzima bwo mu mutwe ari kumutangamo raporo. Nizere ko yari umunsi wa mbere n'uwa nyuma. Sinzongera gusangiza intonganya, kandi aba bana mubafite nk'abo mwabyaye, kuko nizo nshingano mufite. Ariko munyabuzi, Mubarere neza. aba bana, bano babyeyi nibo bababyaye bombi cyangwa ntabwo ari ababo bombi? None se buriya kubafata neza, niba ajya ngo ubuze ngo uburwayi? Umuntu wese ufite ubuzima bwo mu mutwe Wamuhohotera? Oya, ntabwo byemewe, ahubwo nibyo tudashaka. Mugomba kurwanya ihohoterwa, mukumva neza ko ihohoterwa atari ku gitsina gusa. Niba impamvu bakorera ni ihohoterwa. Ubukurikiyeho, nizere ko nzasanga ibintu byarahindutse kuko Bagenda bambara imyenda batazamuhohotera. Oya, ntabwo ari cyo kibazo. Mwebwe mufite kubarera neza n'abana mwabyaye. Ntabwo umuntu wambaye imyenda ntabwo ariwe bahohotera gusa. Buriya namwe babyeyi banyu mwemba abana mubakorera ihohoterwa. Dore uyu mwamugize ikijiji kubera mwebwe, kandi None se turetse kumuhohotera, buriya ubwenge bwagaruka? Mumufate neza, mumurere neza, mukore inshingano mushinzwe. None se ubwenge buzima bwose. Uyu nguyu noneho mujanye kwa muganga yakira, cyangwa ni ukumufata neza? Mwebwe ubwanyu mufate inshingano z'ababyeyi, mumurere neza, azagarura ubuzima, nta kibazo. Buriya yagize ikibazo bitewe Uyu nguyu muramurihira amashuri ngo yige, muri kumufata kujya kuzajya Uyu niwe wabaga uwa mbere, nyina atangira kuja aramucazindiga ku mutwe. Muyobozi, mfasha rero mujane kwa muganga. Ariko wowe wagira urareka kumbeshyera, ngiye namucarindiga ku mutwe, byagenze ute? Nari ndi kumwe. Mfasha rata mwijanire kwa muganga. Umva mubwire. Arwaye iki kandi mwe mwamugize? Kwa muganga ntacyo bakora. Abaganga ni mubwanyu. Abaganga ni Oya, mwe mubarere neza. Mubarere, mubahe uburere buzima. Ubwanyu mwumvikane. Nimwumvikana n'ababyeyi n'abana bazagira ute, bizakunda, nta kibazo. Murakoze, murakoze. None si tuzabavuza hajya no kubavuza imiharavuba? Oya, mwebwe ubwanyu nk'ababyeyi mwicare mwige ku bibazo mufite, muganirize abana banyu neza, mubahe inshingano bitwa icyo ntituzongere kurwana muri ubwanyu. Ese ubundi ko atari ubwa mbere tugeze aha ngaha? Ese tuzabakurire n'ibintu Uretse byo kugirirana gukurana? ibanga, ubundi mupfi amakimbirane yanyu aturuka kure? Ngenda. Ubwo rero, Mwarakirangiye. Twakwiyunga hano ari guhora urazana intonganya ko nta Ubundi ni wowe ujya uzizana kugira ngo ngende. Nizere ko tutazongera kugaruka muri uru rugo. Mwewe mwifate muri nk'umuryango, n'ubundi mukore inama, mwongere mwihuze kugira ngo n'ubundi abana banyu bongere bagire ubwenge buzima. Urakoze cyane. Ese weho ajya weho n'ubuzima? Njyewe ni muzima. Urakoze cyane, muyobo. Sawa, murakoze. Umva nyine ngubwire, ubundi ni wowe ukora urukuntoteza ngo abana ngo ibiki n'ibiki, ngo nabyaye abana bameze ute? Tuzi utangurira kugwagwa yabaye byose biba bitwara. Nzajya ndaruguru. Uzaruguru ndana ku kabari hu. Ngwino tugende. W'akarere, buri cyiciro cyose nyarwanda tuzaba tugaragara, sibyo? Nzaba mpari, sibyo? Ngo nzaba amahirwe yandi azaba arimo ni uko ibyo abo bantu babiri bazajya bagera muri buri cyiciro bazajyanwa mu bwiherero, sibyo?